tugiye kugaruka kuri gahunda y'ubwiteganyirize mu Rwanda, aho turi ku ngingo igendanye n'izamuka rya pansiyo igomba kuva kuri 6% ikagera kuri 20%, bigomba gutangira muri 2025 mu kwa mbere. Joseph, mu kwa mbere deje yaranyirengeje. Ikiganiro n'abanyamakuru cyahuriye minisiteri y'imari n'igenamigambi RSSB yambaye igisubizo cyakakajwe. Buriya RSSB inicaye hasi n'icyo twita igihombo, twayisaba imbabazi ikavuga iti byapfiriya ikatwereka, dushobora gusanga ari twe tuyisaba imbabazi. Niba yarabacaga 300 ngiye nakubwiye ko muri za mirongo cyenda yego isa cyanjye y'igisore nayigurisha 35 sibyo ubiri kuri 30 ku 2025 cyane. Shure twaze tubaza abantu bavuga ngo ngo muri za 35 ngo muraza bayigeza miliyoni 6 nibyo tubibara birashoboka ako se zizaba zigura iki muraho. Waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje, Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafite amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo n'ayamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite Professor Langate, dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya stasiyo ku nyubako ya Icaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 50 46. Ikirenze kuri ibyo turanabatwaza. Uburambe muri siporo itazibagirana mugezwaho n'umuryango mugari w'abakinnyi b'imikino y'amahirwe mu Rwanda. Ba umwe muri bo 40bet, tsindira amamiliyoni aka kanya. TAC Africa Biro ni urubuga rwashinzwe n'abahanga mu by'ubwubatsi. Aba ni abahanga mu bijyanye no gukora ibishushanyo mbonera by'amazu y'ubwoko bwose bo mu gihugu ndetse no hanze y'igihugu. TAC Africa Biro ifite abakozi bafite uburambe mu gutegura imishinga mu nzego zose z'ubwubatsi: ibishushanyo, amazi, amashanyarazi, interior design n'igenagaciro. Ibishushanyo dukora bikubiyemo iby'inzu zo guturamo, inzu z'ubucuruzi, inganda, inyubako zikorerwamo imyidagaduro, ibigo bitangirwamo serivisi, ibitaro, amahoteli, ibiro ndetse n'ibindi. Dutegura ibishushanyo na dosiye byose bikenerwa mu mushinga wo kubaka, ku buryo uguze umushinga ahita akomereza mu gushaka ibyangombwa byo kubaka. Uguze umushinga wo kubaka kuri ARC Africa Biro website, tumufasha gushaka icyangombwa cyo kubaka n'ayandi mafaranga atanze. Izindi serivisi zijyanye n'ubwubatsi zitavuzwe haruguru nazo ziratangwa muri ARC Africa Biro. Imishinga yacu iteguranwa ubwitonzi bwinshi kandi ikagenzurwa n'abahanga mu bwubatsi muri buri nzego, nk'aba architect, engineers, electrician, map engineer. Abo bose bakawugenzura mbere y'uko wemererwa kujya ku ipaji yo gucururiza imishinga irangiye kandi gurishwa. Intego yacu ni ugufatanya n'abafite imishinga yo kubaka kubona ibyo bifuza vuba, byiza kandi ku giciro utasanga ahandi. ARC Africa Biro dukorera mu karere ka Gasabo, ku Kacyiru, ku muhanda Kaga 5543. Tukaba tunaboneka kuri telefone igendanwa 0788 35 87 47 cyangwa 0789 54 11 11. Ushobora kandi no kudusura kuri website yacu arcafricabiro.com. Watwandikira no kuri email info@arcafricabiro.com. ARC Africa Biro, turi abanyamwuga mu gukora ibyo wifuza vuba, byiza kandi ku giciro cyiza. Umva nta cyiza nabonye aho gusangira n'abagusanga agasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka. Mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Moab, vodka ya Moab, Moab Mirano y'inaji itera imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka. Ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato. Ntibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite. Ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi, nyarubuga mu kwenga agasembuye. Tukabigezwaho na New Hope ari nayo ituzanira n'izindi produits zatunyuze za Moab. Byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri TDMIR imbere yo kwanda amage no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda. Telefone ni 0787 31 74 22. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Aziya, Europe ndetse n'ahandi? New Travel ni igisubizo cyawe. Tubohereza ku mashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa. Hari amahirwe yo kubona buruse kandi turi ku kigero cya 98% cy'abona visa.
biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Kuri bisobanuro wadusanga mu mujyi muri Centenary House muri etage ya gatatu cyangwa ukaduhamagara kuri telefone 0783 35 38. Bantu mufite chantier nini ntoya himirimo y'ubwubatsi rimbanyije Secos Limited bafite ibikoresho by'ubwubatsi byihariye kandi kubiciro byiza bibafasha gukomeza imirimo mwiturije. Muri ibi bikoresho harimo ibikwa by'ibyuma steel scaffolding cyangwa shafodage metallique bibafasha kurangiza inyubako bikihutisha akazi kuko bituma bakubakira bakora vuba kandi bikanabarinda impanuka udakoresheje ibiti cyangwa ngo uhendwe kandi rimwe na rimwe wangiza ibidukikije. Etanso mu Gifaransa, props mu Cyongereza cyangwa amastasiyo mu rurimi rwa Gifundi zikoreshwa mu gutega dare neza ndetse n'imirimo igakomeza bisanzwe mu gihe dare itaruma aho kuyitegesha ibiti n'imbaho biguhenda ndetse bikangiza ibidukikije. Tureyi rozange cyangwa udutimba zigufasha gufunga neza aho wagiye unyuze insinga n'amatiyo ngo hataziyasa zikoreshwa cyane kandi mu kuzimenaho dare ahantu horoheje. Kuzikoresha inkuta nto na plafond munsi ya za dare aho gypsum cyangwa ubundi buryo bwo budashoboka cyangwa bugoye nko hanze no mu bwogero cyangwa ahandi hantu hose ubona hagera amazi. Tray de pure galvanized chain link fence cyangwa inzitiro zikoreshwa ku bafite amatungo inzuri cyangwa inkoko zikoreshwa kandi ku bashaka kubaka urugo nk'igipangu rw'igihe gito cyangwa uruzitiro rw'umurimbo ruteyeho indabo. Cement sound insulation wool ubwoya burinda ubushyuhe n'amajwi izi yo zisakaranye n'amabati ubutandukanye n'urusaku rw'imvura cyangwa se ubushyuhe bwayo kuzuba. Kuzishyira muri partition za office bituma nta majwi ava muri imwe ajya mu yindi. Burinda kandi imbeba zigenda muri plafond kuko buriya bwoya burababana. Hose pipes, imipira y'amazi yo kuhiza, accessoires za presio zirimo amakudi, amate byose bya PVC by'ubwoko bwiza cyane. Babafitiye kandi ibikoresho bya waterproofing birinda imidite ku nkuta, kuri dare, muri piscine n'ahandi, n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi utasanga ahandi, ikindi ku bashaka kurangura baranakuranguza. Secos wayisanga ku muhanda wa itexirwa ku nyubako ziteganye neza n'umuhanda ukatujya ku Gisozi. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri nimero 0788 62 15 58. Abakiriya bavuye ku muryango bagabanyirizwa ibiciro byihariye. Reka tubifurize ibihe byiza bakunzi b'umuryango TV. Nitwa Nkurunziza Pacific, ndi kumwe na mugenzi wanjye Joseph. Iki ni kiganiro rero akarayifumbwe, tugiye kugaruka kuri gahunda y'ubwiteganyirize mu Rwanda, aho turi ku ngingo igendanye n'izamuka rya pansiyo igomba kuva kuri 6% ikagera kuri 20%, bigomba gutangira muri 2025 mu kwa mbere. Joseph, mu kwa mbere, yego. Ni ingingo RSSB igiye kuduha umunani. Ni ingingo ikomeje kuvugwa cyane, ariko by'umwihariko haherutse kuba ikiganiro n'abanyamakuru ejo deje yaranyirengeje. Ikiganiro n'abanyamakuru cyahuriye minisiteri y'imari n'igenamigambi RSSB yambaye igisubizo cy'icyakakajwe yampaye. Kagira inkuru. Ingingo ikomeye ni imwe rero, iyi minisiteri iby'iki kigo RSSB gisobanura barabivuga ukumva bifite injyana pe, ariko se kuki bitagera ku ndiba bwangu wo kwemeza yigeze biranga. RSSB yarazwe icyitwaga Caisse Sociale, sibyo? Ufite nyakabiri guturuka ku irage ribi, ku irage ribi bije yagapera icyo gihe banza si nyandisi inamumva mu gihugu. Hakaba hari na banki dora bita yayirebereraga ntawe uzi aho yarengeye, irahomba ijya muri BRD. Tuvaragiye muri BRD ibintu nk'ibyo, haza n'ibindi nayo yakoraga byahombaga pe. Ibintu bya Caisse Sociale wabonaga ari ibintu bidafututse, iragwa RSSB yitubona ubu ngubu.
RSS baho igiriyeho nayo ijya mu ishoramari rijyanye n'icyerekezo cya leta rekavuga gutyo yego ariko muri icyerekezo politike gishobora kunyurana kugira ibibazo rimwe na rimwe iyo kitari guhura neza n'icyerekezo ekonomike kuko reba ibyerekezo yagendagamo harimo kuvugurura imijyi wareba nk'umujyi wa Kigali uburyo uzasa abo bakimura bo mu Kiyovu bakagenda ibibanza n'ubundi nta biguzwe nta bahari babigura bikaba bisa na no kuvuga ngo n'ubukomisiyoneri turabigura n'ibizamuka biza tuzunguke yego bajya mu nyubako ndende imwe bayishyira I Nyanza indi bayishyira I Musanze hariyo bashyize I Rwamagana hari iriyo muri Kigali ngira ngo mu ntara bagiye bahashyira inyubako ni no mu burengerazuba bayishyira Karongi yego izo ngizo bazihashyira nyamara nta bikorwa biriyo tuvuge nk'iyagiye I Nyanza rwose ubirebye ubona uyibaza impamvu ese kuki itagiye nk'ibutare ko ariho hari uburyo n'ibigo bindi byazanayikoresha audite zigenda zisohoka zivuga ku bihombo igenda ishora mu bigo binyuranye yego binyuranye umuntu wese wazanaga umushinga mwiza ugaragara ko ari mwiza okay hari abajura bari guturuka mu bihugu bikomeye bakazana igishoro gusa cyo mu mutwe cy'amafaranga cy'amafaranga agaterura amafaranga make si make make ubwo ndi kuvuga kuri we bakayazana ariko bazi ko bazaturitsa umuntu araza kubaka ibintu cyangwa se akatanga ibitekerezo akerekana n'amafaranga akaba uru n'uruganda ruzakora ibi uyu ni umushinga uzakora ibi bikarangira agiye hehe aida muri bank sibyo uwo ni umushoramari banki za hano cyangwa se akajya mu bigo nka biriya bya RSSB baba bizi ko bigira uburyo bwo gushora amafaranga byagiye bigira abenshi rero bavuga ko byahombye harimo n'abavuga ko byarangiye amafaranga akagenda ahiye gutyo ibyo biraba cyane hari ifite imigabane mu mabanki anyuranye ifite imigabane mu bigo by'ubucuruzi binyuranye ivuga hafi 44.45 auditeri wakavuga ko 11 mu byo yashoyemo amafaranga ari byo bigarura yabuze byishyura dividend yego raporo za auditeri rero z'imikorere aho n'imikoreshereze mibi n'igihombo bimaze igihe ejo bundi ifata mituweli yo ni RSSB itangira kujya yambura amavuriro na nubu biracyacu mu bintu bya mbino ngo fakture ngo bazigenzuye ngo bazikoze amavuriro atangira kubura imiti amavuriro atangira kudatanga serivisi ku bakeneye uburyo nazo ngaruka za poste de sante zana bano barwemeza bimo barashije harimo nabahiye yego sibyo hari ibindi usoma hari post nayo nashyizeho kuri Twitter mbaza abantu ko ibyo isobanura byumvikana kuko biba byumvikana pe kongera umusanzu mu bwite mu igihe kizabukuru kuzahongera birumvikana gufasha kongera amafaranga ari imbere mu gihugu asevinze leta ikaba yabona aho iguza ntikomeze kwirukankira hanze aho yishyura bihenze birumvikana kugira amafaranga imbere mu gihugu banka zikagabanya to zishyuriraho inguzanyo birumvikana kuba abakoresha hari amafaranga basorera pansiyo hakaba n'andi badasorera nka transport ntiyabagabo ntabwo yabagabo ujya gukora akazi ahantu bakaguhemba 100,000 umushahara w'ibihumbi 500 transport ugasanga ni 300 kugira ngo bahunge ya diru zo kuzadekarara muri ntuzadekarara zero bavuga ko iyo ntuze icyo gice cy'umushahara cy'amafaranga yinjizaga umuntu atakibonaga ibyo nabyo wabyumva kumva birumvikana bavuga ko abantu bazaramba bashobora kuzafata pansiyo y'igihe kinini ibyo birumvikana sibyo bavuga ko ifaranga ryaguye biri busabe ko n'abafata amafaranga ubu bagenda babongereraho kubongereraho abayafata ubu
bafata makeye kugira ngo bahangane n'igiciro cy'ubuzima ku isoko ibyo baravuga bikumvikana bavuga ko bazatera inkunga imishinga bazagira byibuze igice kimwe cy'amafaranga hafi miliyari 30 niba ari buri mwaka ibazashyiraho ikigega gifasha imishinga yoroheje wa muntu ugiye guhinga inyanya ze wa muntu ugiye gucuruza imyaka imyaka yeze wa muntu ugiye gushinga agaca no mwatwe gutya azagenda kikozayo wa muntu ushaka kuba umunyamakuru ariko anorora ashobora kuvanaho igishoro cyo korora ibyo barabivuga ukumva birumvikana none Jose wenda tutararengaho ngaho aho umwambaro kwese sosiyali yambaye sibo n'ubundi RSSB kiyambariye ariko akaba arahindutse amazina hari ibitekerezo bagiye batanga mbaze kitumvikana nta makimwe ageze kitumvikana n'ukuntu umuntu ahembwa umushahara nyuma ibiciro bikikuba kabiri hafi gatatu ariko umushahara ugakomeza ari wa wundi yego undi ati ikibura nuko leta n'abikorera bagomba kuzamura imishahara ku bakozi undi ati kuvaho ministeri y'umurimo yaje gusobanura ishingwa ry'umuheha mu mushahara kandi gushyiraho umushahara fatizo byarananiranye bituma kumva RSSB bigorana bipfira ko n'uyu munsi hatari heza babanze bakore none heza ibyejo bibarabejo asigye wawe urumva aha uretse ni nyinshi ariko yego icyo ushaka kuvuga ni iki barabivuga bikumvikana kuki abantu bayumva nabi kuyihandi deja avuga ko bunguka sibyo ikigo cyunguka ariko ntasobanura ahomba igituma ahomba barahomba bakanunguka nyine yibashyize ku bo bavuga ko ishoramari ryabo ryunguka sibyo icyo si icyo kibazo n'uri ntabwo baremewe guhomba yego ariko ikintu adasobanura ahombayo ahombera iki ejo naramubajije ese nyakubahwa shefu hari umugabo witwa Anacre w'umudogiteri yego aba muri Amerika afite ikigo ngo Reef Pharmaceutical n'ibindi nk'ibyo sibyo kampani yo muri Amerika aza mu Rwanda aza avuga ko bashobora kugeragereza inkingo z'ubwoko bune za kanseri hano mu Rwanda iyi nkondo y'umura iyibere niba ari y'umwijima n'indi ntibuka neza enyi abadukurikirana baze kubisoma asa mu Rwanda gutyo sosiyete ye RSSB iyikubita miliyoni 40 z'amadolari miliyari zirenga 40 z'amanyarwanda miliyari zirenga 40 nibyo se miliyoni 40 reka reka ubu ni miliyari zirenga 400 ntako mbizi pe kwirirwa bikuba ari amadolari reka reka tubyihore ibyo nakubwiraga RSSB ikwiye kwicara hasi yivuga ngo irunguka nitubwire hahombye iki kubera iki hafashwe izi ngamba hahombye iki kubera iki hafashwe izi ngamba hahombye iki kubera iki hafashwe izi ngamba ariko niyo abantu baraje bagafata amafaranga mu mifuka bakigendera kuki tutayishinja no gushirirwa ndamubaza hari kampani yaje itwara amafaranga zivuga ko ifite inkingo RSSB ishoramo iyo kampani miliyoni 40 z'amadolari biza kugaragara ko ibyangombwa iyo kampani yavuga ko ifite uburenganzira bwo gukora iryo gerageza byari baringa n'amafaranga ntiyayagarura narimo ndamubaza bigize urumva rero ibyabaye nk'umukino w'ikirarane esapa wawe ndakubwira arambwiye ngo ni ikibazo kiri muri litigation ngo urabizi neza ngo ntago ndi umwavoka kandi nawe ndabizi neza ko utari umwavoka end of story nuko byarangiye turangizanya gutyo nta yandi makuru sibyo none se yarasobanuriye cyaba yego yavuze ngo arunguka sibyo niba ari sosiyete zitunguka auditor avuga zidatanga ikintu na kimwe RSSB nigura umusambi yicare hasi nigura umukeka
irambyeho ibwira iti banyarwanda banyarwandakazi imigabane yanyu twari twashoya eida inyigo yakozwe nabi cyangwa byagenze gutya aha byagenze gutya aha byagenze gutya aha byagenze gutya mu bucuruzi bibaho aha aha rero igituma abantu batumvikana na RSSB cyambona ko ari kiburi cyayo imaranye imyaka myinshi kiburi ntawe bwiza ukuri kubiri kuba nibitishyura amavuriro ntitaye ko amavuriro yo arangura batayakopye ntanubwo yagombye kuba yikopesha yagombye kuba yohereza amafaranga mu bitaro baza yakonsoma agashiramo ese utekereza igihe ko kuba nk'iyi mishinga koko niba RSSB bivuga yuko yunguka kuki nta feedback direct kuri wa muntu utangamo imigabane aha twagombye kuvuze nk'umuntu uri muri pasiyo akavuga ata imigabane yanjye yarongutse kubera ko inzu RSSB yubatse aha naha yarongutse ndabona banyongereyeho rimwe n'ibice bitanu ku ijana avuye muri iyo nyungu n'ikindi kibazo amafaranga ya RSSB bivuze ngo irunguka icururiza nde leta yigize ikigo cyigenga sibyo gifite ubuzima gatoze kuva 2020 sibyo yego itigikora igena ubuzima gatoze bwayo rikagira naho ivana imitungo n'ibiki byose icururiza nde bodi abaverisamo bagira uruhare gute mu gushyiraho bodi impamvu n'ejo namaze ikibazo cya bodi n'igiherukira guterana nuko mu bintu auditeri yabashinje harimo no kuba bodi ikora mu buryo bw'abaringa ntabwo bodi ifite ijambo ryo kuvuga ngo iyi mishinga turayanzuye turayigize ntabwo mu mishinga bagiye bakora hariyo bagiye bababaza bodi yabigizemo uruhe ruhare kikayobera ariko bodi z'ibigo nka biriya zitari active kenshi nyemamo na bodi abakozi b'ibigo nyirizina bameze nk'aho bitegurira bodi bagomba kugira ndabona kwidodera umwambaro bakwiriye rega n'abakozi uriya habaho uburyo reka ng'urugero rworoheje n'abakozi baraje ba regisi dushobora kuba tubarenga ushobora kuyoboye ikigo ariko utazi aho gicometse ese nk'ubwa bwana sunavuka nka deje w'ikigo ni gute abavoka b'ikigo batamubwira aho urubanza rugeze yambwira ati turacyaburana yari kubiki ariko nashobora kuba atazi aho bicometse biragoye ariko nibyo nakubwiraga cyaka gasuzuguro ku bagenerwabikorwa imyaka yose umaze ubasuzugura ubu urabakeneye ngo bakongera andi aya mbere urayajyana nta kibazo uri kubabwira ngo urayacuruza uri kubabwira ngo urunguka aho mba nturi kubaha ibisobanuro uri kuvuga ngo uyu mwaka nubwo uvuga uravuga ngo warungutse gusa ibyahombye byo byazize iki kagasuzu cyangwa noneho kwa kutabaha agaciro abagenerwabikorwa ba RSSB ni bandi niba ari 9% bizigamira nta nubwo turi abanyarwanda twese aha rero niho Joseph nakubwiraga nti ariko bo bafite agaciro cye dushaka gusanga tukirenganya imizi yo muri case sociale ikibakurikirana ariko nabo mu by'ukuri batari bahindura umuvuno ndagurugira bahave hari imishinga yaje nyine iza ari ya kera n'ubundi ari isanzwe yo gutanga ubwizigame ariko si imishinga mishya yo kuki none yo turajya kuberaga abo muri case sociale erega pasi guhomba si ikibazo guhomba bifeza pariti yo gucuruza nta muntu udahomba ariko ushobora guhomba ku nzu y'Inyanza ukunguka ku nzu y'Umusanze icyo ndi kuvuga guhomba si ikibazo ahubwo abucururiza nta bisobanuro bagomba bacicike ariko none kikazaba ikibazo guhomba umwaka wa mbere wa gatatu wa kane wa gatanu nta mwaka n'umwe ugaragaza ko wungutse ndetse hari na feedback urumva nitureba akantu kamwe nibyo nakubwiraga nitureba akantu kamwe ntabwo wareba inzu imwe ifite occupancy rate iri ntoya uvuge ngo umushinga wose yose ya RSSB yarahombye yego sibyo ntabwo wareba ibi bibanza byo mu Kiyovu urebe ngo ahantu twagombye kuba twihingira imyumbati cyangwa ibishyimbo uvuge ngo umushinga wose warahombye
kuko ishoramari riri hariya muri mu kiyobo iki kiyobo cy'abakene yego kitwaga icy'abakene urebye ishoramari ririmo rishora kuba ari nakubye kangaho amafaranga amazu yari aharasanzwe harimo onomo harimo emu hoteli sibyo harimo ziranyubako ngira ngo nazo ni zari za RSS birazigurisha yego harimo harimo rura yatezemo sibyo hino ya RSS hari abandi bagiye bahazamura amazu ntabwo wabireba kuri uvuge ngo birahomba ini global niyo mpamvu avuga ngo ini global turunguka ahubwo case by case nta bisobanura tugomba kuko dushobora gusanga bafite fuite y'amafaranga yego barunguka ariko hari n'ubundi buryo bwo gucomeka abantu bakarya amafaranga yabo hari abantu bashobora kuzana inganda zabo bwite bakaza bavuga nimushoremo hari abantu bashobora kuza bwite bwa bavuga bati ahantu ni inzira y'igihogere kubera iki kutubaha abagenerwa bikorwa kutabagomba ibisobanuro no kumva ko ntacyo bavuze ubu rero bakeneye amafaranga yabo nibwo noneho hari kuba inama n'utunama nibwo noneho bari kugenda bahamagara abantu bimeze gutya na gutya na gutya twari kuba abagenerwa bikorwa kare niyo mpamvu tutari kwiyumva kandi ibyivuga byumvikana iturimo umwenda w'igihe kirekire iturimo agasuzuguro karambye agasuzuguro karambye kabaye kagugu yoze sako yicara hasi karambya bisaba ko yicara hasi karambya ikarambya yubwayo ikavuga mbanye gute n'abanyarwanda buriya RSSB inicaye hasi n'icyo twita igihombo twayisaba imbabazi ikavuga iti byapfiriya ikatwereka dushobora gusanga ari twe tuyisaba imbabazi mu buhe buryo kuko ibikorwa byayo n'ibifite ishoramari muri hoteli y'i Nyagatare ntigeze kwirara mu hoteli y'i Nyagatare iri ku rwego rwiyemezamirimo iriya ya Mantis sibyo iriya Yesu n'undi yari Epic ngo nawe nyijerwa na Mantis iyo uyirebye muri iriya zone agaciro iriya zone ntabwo wakabara mu mafaranga kameze neza ishobora gutuma ari pariki isurwa ari zone igendwamo n'abashoramari babonekayo yego sibyo n'abaturage baho babona akazi n'abafite umusaruro waho babona aho bawugurisha ibifitiye agaciro utabara yego ntabwo ushobora kubyumva izi nzu za Pension Plaza urebye abantu bakoreramo n'abo ziha akazi ntabwo wabibara niyo wavuga ziriya za Musanze abake bakoreramo niyo wavuga iy'Iburasirazuba abake bakoreramo byibuze n'ugiye kubaka abona hari indi nzu yoze so serivisi ziba zitanga wareba inyange habayeho uruganda ruri successful mbona mu guha abana amata rumeze neza cyane sibyo ariko byaba ikibihomba kuki byaherekezwa n'agasuzuguro ku bagenerwabikorwa ibyunguka tubifitemo izihe nyungu abagenerwabikorwa ibihomba batugomba ibihe bisobanuro ubundi niyo ngingo igendanye ngo ibyunguka umugenerwabikorwa afitemo ihe nyungu buri imeze nk'uko nahuruzingiye kuko uyu munsi niba Yozefu atanga umusanzu cyangwa Pacifique agatanga umusanzu imyaka icumi igashira yashira nkabura na zero n'ibice bitanu uwo mbwira ngo urayicuruza kandi umbwira ngo urayicuruza ahubwo ukagaruka atinyongera andi noneho hari n'ubuhemu bwakorewe abafatanyabikorwa bayo abantu icyo gihe bayihaye amafaranga afite agaciro yiyabaha yaragatakaje wigeze kumva abantu bahabwa bitanu ya pansiyo kiriya gihe cyabo sibyo igihumbi bibiri byaguraga ikimasa icyo gihe cyabo bayiverisa niba yarabacaga 300 gihe nakubwiye ko muri za mirongo
muri za 90 yego isa cyagiye gisore nayo gurisha 35 sibyo ubiri kuri 33.25 cyane shure twaze tubaza abantu bavuga ngo muri za 35 guburaza bigeza miliyoni 6 nibyo tubibara birashoboka ako se zizaba ziguri niba inflation imeze gutya nyamara turamutse tugize saving nini mu gihugu iyo inflation nayo yazagendikwa icyo nabyo kubabivuga aho rero sibyo kuko twaguza kuri make tugashora mu buryo bworoheje tutadepanda kumvikane ko uyu musarizi ni muhungenge zuko n'umuntu tuzakomeza gutakaza agaciro k'ifaranga kuko niba abantu ya abasobanura dufata uryo nka RSSB irakoreka ko nanone byinshi bishingiye kukuba nanone kiguzi cy'ubuzima kiri kuzamuka kandi faranga riri gutagaciro benere ingamba ifata ntabwo nzi niba rizisubiza ukuzamuka kw'ifaranga cyangwa se kukongera agaciro ifaranga mu gihe cy'umwaka umwe cyangwa imyaka ibiri ibyo icyo bivuze ni iki biravuze yuko ingamba nanone zo kugira ngo agaciro k'ifaranga kawongere ka faranga rizana cyangwa harimo ihurizo rikomeye nta ryari rihari byose byashoboka n'ubu buryo bwo kongera saving mu gihugu nicyo ibarizo ngamba nakubwiye ko leta nibiguza hanze sibyo okay makuza yigeze kwivuganya kwigendera makuza imana impa amahoro n'umugisha yego yigeze kuvuga ikibazo yari afite icyo gihe mu kwishyura inguzanyo nabonye inzu yaraguzwe na Jera icyo gihe yavuze ko yatsinguzanyo idolari riri kuri 535 5 hari niba nibuka neza 533 gutyo ariho avuga ibyo yavugaga ko icyo gihe yarageze kwishyura riri kuri 850 idolari yagujije yego kandi abantu bari kwishyura mu Nyarwanda akavunjisha akishyura sibyo ubu yaba akishyura cyangwa abahungu be bari kwishyura batarahateje yari kubavunja ku cyane na igihumbi na magana ane na yatsinguzanya ari 550 yari kuba yatangaga 530 550 na ngo yishyure idolari rimwe ubu byaba bimusabye cyane na kandi abantu bishyura mu ki mu manyarwanda kandi noneho aho bikomerera uwari ufite umushahara ntiwiyongere uko ifaranga rigwa cyane sibyo bivuga ngo nawe renti uburyo bwo gukodesha n'imibereho y'abantu n'ibyashara afite biracyajyanye n'ubushobozi bw'abantu ntabwo ubushobozi bw'abantu bwajyanye n'uko ifaranga rigenda ariko yego uko ifaranga rero riba mu gihugu uko abantu bagira savings mu gihugu yaba ari ibya ejo heza yaba ari ibi bya RNT yaba ari ibi bya QRSS bigiye kongera ibicyo bifasha nuko mu gihugu imbere habamo amafaranga abantu bakaba baguza mu gihugu imbere yego bakaguza amanyarwanda ibikoreka bakabikora yenda hakabaho uburyo bwo kutumiza hanze ibyoroheje ariko ntabwo watumizaho amadolari hanze ngo nurangize utumizeho ibintu hanze urangize ngo icyo gihugu uvuge ngo kizabeho ari byo urukora buri gihe na biriya bihugu bikize bya Amerika umwenda w'imbere mu gihugu bafite umwenda w'imbere munini imbere mu gihugu ari kurishyurika kurusha kwishyura biriya ziriya banki kurusha kwishyura hanze kurusha kwishyura hanze ibyo uvuga rero birumvikana ariko icyo kintu cyo kuvuga ngo nibiri kutwaka ndi ayo twayihaye yagiye hehe hakurya mifotra niba amafaranga ntahana mu rugo hari kigiye kuvaho n'ubundi atarahagije birakanaye ejo ko mwari na mifotra ubundi yavuze kiri we yavuze ko yari icara ku kibazo cy'abantu 9% bakotirizwa niyo mibare gusa bikarangira umushinga umaze imyaka 6 kwa PM nta kinigeze avuga oya nta n'ubushaka uriya mushinga ni mubi ugena umushahara wifatiza ni mubi abantu barimo barerekana umushahara wifatiza afite agahoteli urumva uwo mushinga atari mubi abantu barimo barerekana umushahara wifatiza niba deja afite urwuri uwo mushinga si mubi
niba depita fita alimentation supermarket uwo mushinga si mubi nene mpamvu kuvuganira bigoranye none aha none kandi turimo turarekamo kugira ngo tuzamure so naho rero urumva ni ibyo bavuga nibyo pe ariko umukozi amaze igihe mu busumbane budashira abakozi benshi babona ba boss babo bariho neza ba boss nabo barataka kwerwa rya amafaranga n'ubuzima bwabo buhenze sibyo nibi bya RSS bibyiri kuvuga ntabwo bigwe ntabwo ushobora gusubiza ubuzima umuntu umuyobozi yararimo none Jose uyu munyamuryango wa RSS imbabano badashaka kuyatanga none se urumudeje zakomeze mubesheho nka deje na leta yaringa biragoye reka abantu turi kuri volume nini ntabwo abayobozi bacu bagira hariho abayobozi bariho ubuzima buhenze cyane niyo kuvuga ngo ugiye kumukata amafaranga ye n'ubundi azi kutazaba umusubiza nawe ni ukuyamukata ashinyiriza niyo mpamvu rero we ni ukuvuga ngo uri kwinvestisa kangwa urugero rworoheje RSSB uri kwinvestisa ariko investise mazawe dividende ntacyo babonaho yego ntacyo ugarura kubaguhaye amafaranga ni ukuvuga igituma abantu bari kurakarira umushahara wabo ubafasha kwiyubakira utwabo hari abavuga ngo barubaka utuzu hari abagura utubanza abakomeye bari kubaka amahoteli n'amaparitema iki kibazo kiri umuntu wese ukomeye iki kibazo kiri muri RSSB kuri imigabane y'abanyamuryango ubundi giforumye nk'ikibazo kiba mu makoperative amakoperative aragenda akaba ko agira umutungo ariko wajya kureba buri munyamuryango afite iki muri iyo koperative akakibura cyokora abagifite impuhwe nyinshi ugasanga nko kumwe akaba bishyura mituelle de sante RSSB nayo rero nayo iri kugendera muri yendi kirusha ari amakoperative nuko yo tukiyibona yo turayi kubera amakoperative hari naho bantu ibikoresho bakita none se Jose reka nguhe nk'urugero buriya ukomoza kuri ke sosiyali imizo izamuka kuri RSSB niho ndatekereje kuri gahunda y'ejo heza uyu munsi RSSB iriya gahunda y'ejo heza uyibajije ngo amafaranga abaturage batanga muri ejo heza utayafite ububasha mu kuyafata mu kuyiha wababara ejo heza urugero uyu munsi umuturage ukora muri VUP aratanga ejo heza kubera yuko leta yamuhaye amafaranga leta igiye kongera kumwaka aya mafaranga cyangwa kumushishikariza ngo ugarure ya mafaranga ntabwo aricyo ntabwo ari cyo bivuga nicyo bivuze nguhereza urugero rwa hafi uyu muyobozi usigaye uyobora NCD buriya mubyeyi yakiriye state minister muri Minaroc yagiye mu karere ka Burera hari abaturage bahawe akazi muri gahunda ya VUP bakoraga amaterasi y'indinganire inama nayo igiyemo nyitabira bucece nta noroze ko nyirimo bamenye ko ndimo nsohotse ngiye gutanga ama interview ati nawe wari urimo ati yego ijambo yababwiye yarababwiye ngo nta soni umuturage leta imuhaye akazi mugiye kumwaka amafaranga ejo heza no kuri leta iri hejuru kuko babacaga amafaranga 2000 ku kwezi amafaranga batanga anababwira ngo mwagiye gushishikariza bari abacuruzi bakomeye n'abandi bafite ubundi bushabitsi bakajya muri gahunda y'ejo heza n'uyu muturage mukamushishikariza ariko kuri to iri hasi niyo mpamvu nari mvuze nti rero bamwe mu bashyira mu bikorwa gahunda nk'izi ngizi uzasanga nabo bishima aho bishyikiye hari ikinyoma cyaje muri ejo heza sibyo muri ejo heza leta yari yafashe icyemezo ko viziyo 2020 izarangira abanyarwanda 75% bishingirwa bishyura ubwiteganyirize bezirayini ndumva yari
karindwi kwijana yari karindwi karindwi nikageragamo icyo gihe cy'abanyarwanda bishingirwa noneho abadukurikirana baze kumfasha abanyarwanda bose cyangwa se abari mu kazi abashobora gukora abashobora gukora ni umuhinzi ni umumotari ni umunyonzi n'uwo ari we wese sibyo ubu hari tandase ko abishingirwa ni abafite akazi muri leta no mu bigo bikomeye turi kujyana yego noneho bakavuga ngo icyo gihe bezerene yari nto cyane ariko bakanzura bavuga ko 75% izaba yishingirwa byageze muri bibiri hafi na muri 2020 2019 n'umunani gutyo ahubwo turi kuri 7 2018 yego twari turi kuri 7 turi kwerekeza he kuri 75% 75% ikinyoma cyaje ni ikihe rero hahise habaho ejo heza ihita ijya mu mihigo sibyo yego ijya mu mihigo ariko buraba abantu n'abatekinisiye ijya mu mihigo ariko ntibahiga ibyiciro by'abishingirwa yego bahiga monta uri kumva ntago bahize ibyiciro by'abazishingirwa by'abazishyura ubwiteganyirize ahubwo bahize amafaranga y'ubwiteganyirize azishyurwa muri ejo heza nubwo wagiye kubona ugasanga uri muri RSSB wishyura RSSB ukaba mu kigo kimwe warangiza ukaba no muri ejo heza nubwo abakozi bose abuturere n'abandi bose bafite icyo bapfana n'akarere n'abandi bose bafite icyo bapfana n'inzego z'ibanze bose bakaswa amafaranga n'amafaranga none ugasanga n'ubundi umuntu ari muri ejo heza ari kubarurwamo ngo nk'uwazamuye imibare ariko wareba neza ugasanga n'undi yari ari muri RSSB rwa ikinyoma kiri ikinyoma rero aho kiri kwari ukuvuga ngo kwari ukureba abaturage basanzwe mu bahinzi b'umuceri mu bigo by'amashuri yigenga cyangwa se n'aya leta n'abanyeshuri babarwa nk'abakozi nubwo badahembwa ariko abakuzi bafite irangamuntu wese aho yaba ari hose yaba ari ku kigo cy'ishuri kuko aba ari wagenda kuba abanyonzi bake leta uturere twari guhiga ibyo byiciro niyo mpamvu wagiye muri VUP gutyo ugasanga aba bacabine kuba cabine ntabwo ari leta y'inyungu y'umuturage gusa reka mvuge gusa byari rusange ni inyungu yo kuzamura y'amafaranga akarere kahise target sibyo aha rero niho navugiraga hari n'abageze ku rwego rwo kuvuga ngo kubera icyara SSB itatureka ngo umuntu ajye aho ashaka ko haje uburyo bwinshi izo asiranse zisanzwe izo sosiyete zisanzwe zigira uburyo bw'ubwishingizi sibyo ibi by'ikigega byaraye iterambere uburyo bw'ubwishingizi yego sibyo bw'ubwiteganyirize banka zigira uburyo bw'ubwiteganyirize sibyo why not nategekwa ara SSB hari abandi niba nayo ari ikigo cyigenga igisubizo cyava muri zira tageti basaba uturere nanjye ngo why not why nategekwa baramutse bavuze bati noneho uyu muhigo uvuyeho sibyo iya umuhigo ntago nakwemera kuva umuhigo rero reka nkwereke keretse niba uhiga bagahindura format bawuhigamo nibahiga ibyiciro bahiga ibyiciro bavuge bati nibave mu mafaranga y'abakozi kuko abakozi bari muri RSSB bajye muri abo bahinzi icyo cyari kinyoma ariko hari naje kwibaza ni hamwe uyu munsi niba umuntu yiteganyirizwa buri kwezi wa muturage wamuhaye ikiraka cy'amezi atandatu hararangiye ubwizigamwe bwe n'ubundi buhise burangira oya ntabwo aricyo bivuga
no kuvuga kwizigama sicyo bivuga ariko bwa bushake babwagize iki babwandi kibazo kiri ntabwo ari bushake ba ikibazo aho kibakiri ntabwo kwizigama byagombye guhengera ntabwo byagombye kubikira sibyo kwizigama nagombye kuba bindimo nkabyigishwa nkumva impamvu yabyo nzabyumva kubera iki ndi kure uko sogo kurabayeho ndikora uko data yishingiwe nibyo nakubwira ngo ubuhemu RSSB yakoreye ababanje kandi nta bisobanuro abantu bakaguha amafaranga afite agaciro ukayabasubiza ntako afite akaza gutonda ari butare note 5,000 sibyo moto yishyura 4 kandi baramubwiye ko wungutse kandi baramubwiye ko wungutse ibyo ukabikora igihe kinini kugeza ubwo abantu batakambye ngira ngo nyuma nibwashaje niyagira ikiko ariko nabwo ntikiremereye ku mafaranga abantu bayihaye n'ishora Maria yakozemo ntago kiremereye abantu bavuga ngo yakotije makeya icyo gihe ku bwabo yari menshi rero niyo mpamvu usanga ubundi ukora ikintu iyo ureba bagikoze ingaruka byabagizeho cyangwa se ukanakirinda reka mvuge gutyo sibyo rero mbona ko harimo uburyo bubiri kwiteganyiriza bikwiye gushyirwamo imbaraga ariko n'abantu bakabyumva cyane wa muntu wakoze amezi 6 agomba guharanira ko ubwiteganyirize bwe budatakara niba yumva agaciro kabwo koko sibyo ahubwo se uko gusobanura ku gaciro kugira ngo umuturage abyumve ko rewo hantu ahubwo se RSSB zicara Kigali sibyo ikorana ryabo cy'ubuhanga ryabo rishingiye MTN azi ibintu MTN dukorera uri gukorana n'umuntu utizewe muri sosiyete wariya amabando y'abandi wariya amayinite y'abandi twabuze aho duhungira kuko nta buhungiro buhari turakomeza tubakoreshe gusa sibyo ejo heza yamanutse kegera abaturage kabivana mu nzego z'ibanze abamotari bakishingirwa ufite inguzanyo akabona aho abaza uwagize ikibazo akabona aho abaza uzi ko byatangiye n'aho abakozi hari inkuru zagiye zivugwa bakareba bagasanga wagize ibyago hari ibyo ejo heza kugenera ntibigu hari ibibazo RSSB abakozi bayo bagiye batekinika impapuro kugira ngo amafaranga yabo bayatikuye ariko hari amakesi menshi ahari nyine y'abantu bari bagiye bizigamira muri ejo heza nta gisubizo kugeza ubu BNR n'izi sosiyete z'itumanaho zifite ku bantu bapfa bafite amafaranga kuri mobile money umuntu afite ibibazo by'iwe atari gusubiza ukamuragiza umushinga wawe ejo heza ikwiye kuvanwa kuri telefone gusa dukwiye kuyibona ikwiye kuvanwa mu maboko ya gitifu gitifu hari ibindi bibazo dufitanye w'umurenge ikwiye kuvanwa ku w'akagari hari ibindi bibazo dufitanye RSSB niba ari ikigo cyigenga nimanuke yigenge kuko dukeneye kwizigamira rero dushobora kuzahura n'ibyago tukaramba ikivuga nibyo nayiri kubibona nk'amakuru iyo yabigize ibyago tumutse nayiri kubibona nk'amakuru ikaba ifite abantu bazaharamba sizabarokoka natwe dushobora kubihorora tugakora n'ibyago tukaramba ndetse nituramba tutariteganyirije bizagenda gute ariko nitubwire mu buryo buri kiriya uburyo muteganyirijwe uzaba ubonaya bizaba bigenda gutya tugiye kubyicaramo kandi niduhe ijambo niyo bodi tuyigireho ijambo tumenye uwari uyiyoboye yeguye kubera iki ariko RSSB yazagiye gukopera impamvu Joseph agomba kumva ko buri ku cyumweru agomba kujya gutanga amafaranga y'ikimina ahantu kuki umuntu yishima mu mutwe ati ngiye kuraranya kuki umuntu atagira akayeho ko kuvuga ati ikintu ukavuga uti ndagifite ndagifite kuki hari amagrupu ya solidarity ubona abantu bashishikaye bavuga bati ntararanya uyu musanzu w'iki cyumweru aho rero iyo approach ubwo buryo bukwiriye gukoreshwa bakamenya niyihe mpamvu umuturage yumva afite ubushake bwo kujya mu kimina ariko bavuga 1,500 cya ejo heza agataruka agatera umugongo uriya mumotari yabuze 1,500 cyangwa 2 nibyo mubwira binyuzwa mu nzego zifite n'ibindi bibazo n'abaturage zifite aho zigenda zigonganira nabo kandi noneho ugasanga meya azamanuka avuga ibibazo by'amasambu atari gukemura sibyo avuga imanza za gacaca atarangije sibyo
nizindi manza z'ikibazo cy'umusaruro watanzwe ntiwere avuga ikibazo cy'amashuri avuga ikibazo cy'abarwemeza mirimo batishyuye natereka mejo heza ntibazayibona nk'ikibazo ikintu cyari gisubizo kiri kugenda mu mifuka y'ibibazo aho rero ni bagaragaza imirongo ahubwo abavoka bari bategereje kumva none ni iki kiri mu rubanza rugeze abaturage barategereje kumva urumuganizi miliyoni zacu zigeze urubanza rw'ikampa na RSSB bimeze bite iri kugenda gute leta y'Amerika yoreje kumukurikirana byagenze gute ako niba afite igisubizo nka kiriya ari turi imigabane turi buyumve gute ejo heza turi buyumve gute naho rusiki urusinki ikindi nanone RSSB ko ari ikigo cyigenga itwahuka mu guti itanyuze mu badepite byibuze ikirigenga ariko ni icya leta ni icya leta cyigenga cyo ntako nta kintu yagombye ntako umuntu wese ufite uruhare ku munyarwanda azajya azinduka ngo amuzirike ruri zinduka ishyireho ibiciro ariko hari ijambo nakubwiye kare ntibaryemera neza ndakubwira nti imwe mu mpamvu ya mbere ishoboka nuko ayo mafaranga RSSB ikeneye ku munyamigabane cyangwa umunyamuryango wayo atanga nuko yafiteho ububasha irigenga ariko n'ikigo cya leta nimicyo ndi kuvuga ntabwo ibigo byagombye kwahuka mu baturage uko byiboneye kose hari inzira byagombye kunyuramo RSSB n'ibigiye kongera kuko yagombye ko ari umushinga w'itegeko wanyuze no mu nteko bakawemeza gutya bakawukoraho deba inteko tukayibitekereza tukayeka ibibazo dufite kwabo bantu tukayereka tukavuga none ibibazo dufite bakavuga none akaba none ibintu mugiye gukora ni mubikore ariko none muzitware gutya muzakosora aya makosa ya mbere kuko turi kwishinja kwiri kutwaka ndi na ya mbere tutazi uko yacunzwe yego amakuru dufite sibyo yego ntabwo ikigo nk'ejo bundi abamotari bahora bataka ukuntu bagurishijwe muri Radiant bagurishijwemo gute amasosiyete z'ubwishingizi zakoze ikigo kimwe zishyiraho ibiciro bimwe ayo ni amahano ku baturage ni amahano niba ureberera abaturage wemera gute ukuntu abantu badahuje kosi za exploitation badahuje investissement sibyo badahuje amahirwe y'ishoramari bumvikana ku giciro kimwe reka hari n'impamvu umwe ahitamo kujya aha undi akajyayo buri munsi umwe abarangura umuceri bazahura tugiye kuwugurisha batuzirike sibyo hariho abantu baravuga ngo abamotari ntitubashaka hasi buriya zaravuze ngo abamotari ntitubashaka ngo barabahombye ariko bari bazi icyo bavuze bari bazi aho bazajya rugendera atabagura na Radiant kavuga ati nimuze he kuki sasiranse zitakwicira zikagabana abantu amasiranse wowe uzajya muri ibi uzajya muri ibi ko bafite association ruriri hehe irareberera nde bene irareberera nde inteko irareberera nde nkubavuga ko ahubwo ngo umusanzu wari umunani ku ijana umusanzu wari RSSB n'undi ko yari umunani ngo umukozi yitangiraga gatanu umukoresha uyu mukoresha ataga gatanu umukozi ataga gatatu ataga gatatu ati kabiri ijyahe ndaza kubaza neza nanjye ku filime si kabiri ijyahe twagombye kuba tubona inteko mu iyi dosiye inteko iri ariko si ugira ngo inteko irebe iri hehe kandi nta mushinga w'itegeko wayigejejeho wirirwe ibihe byiza bakunze umuryango TV isezerera
Reka tubashimire mwebwe mwese mwadukurikiye mu kiganiro wa Karayifunge nyanditswe nkuru za Pacific. Joseph wakoze cyane. Wakoze cyane. Amakaro meza ni ku Ikaro Plaza i Remera, imbere ya gare nyuze munsi ya station. Baranagutwaza, wasanga n'ibindi bikoresho byiza by'amarangi avanze ku mabara wifuza, amarangete, amaravabo n'ibindi byiza byose, harimo na gypsum zo gukora amaprafo, byose barabigufitiye n'amarangete meza cyane none nayo yababwiyeyo. Hanyuma icyo kunywa, ufite ibirori, wiganira n'abantu, uvuye muri sport, ini Moap inagi, Moap nziza cyane zirimo na inagi na karukoro gakeya, umwe wavuye muri sport wabona ibikorwa byawe bisanzwe, ariko noneho no mu zindi mbaraga kakuba hafi. Ni Kwanda Majye, imbere yo Kwanda Majye muri Tedemir, ahateganye no Kwanda Majye niho basanga, ariko ukazisanga no mu alimentation yose, no mu ma zaba boutique za alimentation, zaba no mu mahoteli hose, izo nzoga no mu tubari zirimo. Hanyuma amashuri ni muri United Scholars, bagufitiye amashuri haba muri Canada aho udasabwa deposit, bagufitiye amashuri mu Budage cyane cyane abize iby'ubuganga aho uzajya wiga unahembwa, bagufitiye amashuri meza muri Pologne, kaminuza bakorana nazo uragenda bakaguza nazo bakakureba ibisabwa niba ubyujuje ugatangira urugendo, kandi no kugerayo bagufata neza mu buryo bwa ribwo bwose nta bibazo uhurirayo nabyo. United Scholars ikorera kwa muri Centenary House muri etage ya kabiri, ubagereho. Hanyuma ariki Africa Biro .com niyo igufitiye imishinga y'inyubako waba wifuza yose ku iyo website arkafricabiro.com. usura website yabo ukahasanga imishinga y'inyubako zinyuranye nziza z'amoko yose, kandi zuye n'ubushobozi bwawe, bakakugira n'inama bakagwerekeza kugeza ubonye ibyangombwa byo kubaka. Jya kuri website basure arkafricabiro.com urebeho nawe wihere ijisho secos. Ni mu gakinjiro ka Gisozi ku muhanda aho tujya mu gakinjiro no gukomeza ugana kuri Croix Rouge iburyo bwawe, bagufitiye ibikoresho byiza cyane, ibikwa niba uri kubaka indandi, urudandi niba uri kubaka cyangwa se kumena dare n'ibindi bikoresho byiza cyane by'ubwubatsi. Bagane abo bose, turakomezanya muri pub zigiye gukurikira, urasangamo amaadresse yabo. Hanyuma fotobet ku bikuba byiza, ariko ntubetingisha akawunga y'abana, ntubetingisha igitenge cy'umugore, ntubetingisha itike, ntubetingisha ayo wabikijwe, ubetingisha n'undi kuyori bumwere, kuyori bwishimishemo, ukina unatsindira amamiliyoni. Simashoreje. Nibyo rero, reka tubashimire bakunze umuryango TV. Ikiganiro Karayifunge nakagaruka. Muraho, waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje, Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafitiye amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo n'ayamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite Professor Langate, dushe na tuwarete, byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Ikaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 50 46. Ikirenze kuri ibyo turanabatwaza. Urambe muri sport itazibagirana mugezweho n'umuryango mugari w'abakinnyi b'imikino y'amahirwe mu Rwanda. Ba umwe muri bo, 40bet, tsindira amamiliyoni aka kanya. Tak Africa Biro ni urubuga rwashinzwe n'abahanga mu by'ubwubatsi, aba ni abahanga mu bijyanye no gukora ibishushanyo mbonera by'amazu y'ubwoko bwose bo mu gihugu ndetse no hanze y'igihugu. Tak Africa Biro ifite abakozi bafite uburambe mu gutegura imishinga mu nzego zose z'ubwubatsi, ibishushanyo, amazi, amashanyarazi, interior design n'igenagaciro. Ibishushanyo dukora bikubiyemo iby'inzu zo guturamo, inzu z'ubucuruzi, inganda, inyubako zikorerwamo imyidagaduro, ibigo bitangirwamo serivisi, ibitaro, amahoteli, ibiro ndetse n'ibindi. Dutegura ibishushanyo na dosiye byose bikenerwa mu mushinga wo kubaka, ku buryo uguze umushinga ahita akomereza mu gushaka ibyangombwa byo kubaka. Uguze umushinga wo kubaka kuri Ark Africa Biro website, tumufasha gushaka icyangombwa cyo kubaka n'ayandi mafaranga atanze. Izindi serivisi zijyanye n'ubwubatsi zitavuzwe haruguru nazo ziratangwa muri Ark Africa Biro. Imishinga yacu iteguranwa ubwitonzi bwinshi kandi ikagenzurwa n'abahanga mu bwubatsi muri buri nzego, nk'aba architect, engineers, electrician, map engineer, abo bose bakawugenzura mbere y'uko wemererwa kujya ku ipaji yo gucururiza imishinga irangiye kandi
igurishwa. Intego yacu ni ugufatanya n'abafite imishinga yo kubaka kubona ibyo bifuza vuba byiza kandi ku giciro utasanga handi. Ak Africa Biro dukorera mu karere ka Gasabo ku Kacyiru ku muhanda Kaga 543, tukaba tunaboneka kuri telefone igendanwa 0788 35 87 47 cyangwa 0789 54 11 11. Ushobora kandi no kudusura kuri website yacu akafricabiro.com, watwandikira no kuri email info@akafricabiro.com. Ak Africa Biro, turi abanyamwuga mu gukora ibyo wifuza vuba byiza kandi ku giciro cyiza. Umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga agasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka. Mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize gin ya Moab, vodka ya Moab, Moab Mirano y'inaji itera imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka. Ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato. Ntibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite. Ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi, nyarubuga mu kwenga agasembuye, tukabigezwaho na New Hope ari nayo ituzanira n'izindi produits zatunyuze za Moab. Byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemire imbere yo kwanda amage no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda. Telefone ni 0787 31 74 22. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Aziya, Europe ndetse n'ahandi? New Travel ni igisubizo cyawe. Tubohereza ku mashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa. Hari amahirwe yo kubona buruse kandi turi ku kigero cya 98% cyabona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Ku bindi bisobanuro wadusanga mu mujyi muri Centenary House muri etaje ya 3 cyangwa ukaduhamagara kuri telefone 0783 35 38. Bantu mufite chantier nini ntoya himirimo y'ubwubatsi irimbanyije, Secos Limited bafitiye ibikoresho by'ubwubatsi byihariye kandi ku biciro byiza bibafasha gukomeza imirimo mwiturije. Muri ibi bikoresho harimo ibikwa by'ibyuma steel scaffolding cyangwa échafaudage métallique bibafasha kurangiza inyubako bikihutisha akazi kuko bituma bakubakira bakora vuba kandi bikanabarinda impanuka udakoresheje ibiti cyangwa ngo uhendwe kandi rimwe na rimwe wangiza ibidukikije. Etanso mu Gifaransa, props mu Cyongereza cyangwa amastasiyo mu rurimi rwa Gifundi zikoreshwa mu gutega dare neza ndetse n'imirimo igakomeza bisanzwe mu gihe dare itaruma, aho kuyitegesha ibiti n'imbaho biguhenda ndetse bikangiza ibidukikije. Tureyi rozange cyangwa udutimba zigufasha gufunga neza aho wagiye unyuze insinga n'amatiyo ngo hataziyasa, zikoreshwa cyane kandi mu kuzimenaho dare ahantu horoheje, kuzikoresha inkuta nto na plafo munsi ya za dare aho gypsum cyangwa ubundi buryo bwo budashoboka cyangwa bugoye nko hanze no mu bwogero cyangwa ahandi hantu hose ubona hagera amazi. Tureyi depure galvanized chain link fence cyangwa inzitiro zikoreshwa ku bafite amatungo, inzuri cyangwa inkoko. Zikoreshwa kandi ku bashaka kubaka urugo nk'igipangu rw'igihe gito cyangwa uruzitiro rw'umurimbo ruteyeho indabo. Cement sound insulation wool, ubwoya burinda ubushyuhe n'amajwi. Izi yo zisakaranye n'amabati ubutandukanye n'urusaku rw'imvura cyangwa se ubushyuhe bwayo ku zuba. Kuzishyira muri partition za office bituma nta majwi ava muri imwe ajya mu yindi. Burinda kandi imbeba zigenda muri plafo kuko buriya bwoya burababana. Hose pipes, imipira y'amazi yo kuhiza, accessoires za presio zirimo amakudi, amate byose bya PVC by'ubwoko bwiza cyane. Babafitiye kandi ibikoresho bya waterproofing birinda imidite ku nkuta, kuri dare, muri piscine n'ahandi, n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi utasanga ahandi, ikindi ku bashaka kurangura baranakuranguza. Secos wayisanga ku muhanda wa itexirwa ku nyubako ziteganye neza n'umuhanda ukatujya ku Gisozi. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri nimero 0788 62 15 58. Abakiriya bavuye ku muryango bagabanyirizwa ibiciro byihariye.